Umusore abyinisha amatuza ye kabisa, ati: "Uyu munsi ndakwica." Yaje yipampa ibyuma ku muhande w'amaboko, vuga ati: "Kabisa ndashaka kugukoraho, nkagutoneka, nkakugira ibisebe, nkakumugaza nta mpuhwe uyu munsi dufitanye. Ngira ngo ibyo wankoreye urabizi ubushize." Mugabo azamuka gutyo kabisa ku gatuza ke k'ubwenge, umujinya. Mbona n'undi yaje yabyambariye, ni za Ron Dragon Hearts. Kugira ngo nkubwire ngo ni Umuhinde ku Munyapakistani, barataka bashyamirana kabisa, barataka. Ndagira ngo nkubwire ngo fire ni umuriro kabisa. Uzi kugira ngo usange watumitse, usange undi yatumitse kukurusha. Wazana ibyuma inyuma, usange yabizanye imbere ku mubiri we. Uramukoraho agahinduka icyuma rimwe, ni ugutoneka akibera icyuma. Ndagira ngo nkwereke, uyu ni umugabo ukoraho ahinduka icyuma, imbavu, umubiri wose ibyuma we. Ariko icyo nkubwira cyo kabisa, ibiri inyuma biri kubaga cyane, biri kwica cyane kabisa. Nyakwereka atangiye kuzana talent z'intare, atangiye kuzana tiger talent kugira ngo mukiringa mwexitinge. Undi nati: "Nanjye ndakwica nk'uko nishe abandi, nta mpuhwe nkufitiye uyu munsi kabisa. Uyu munsi haraca uwambaye." Se ninde? Ni Umuhinde, ni Umunyepakistani, ninde? Yawe ntangiye nkwereka umusore wacu, barakubise, batangiye kuzunguza, barazunguza we ye mu gikuta. Ah Allah, umusore wacu bamumereye nabi cyane kabisa, barazunguza nta mpuhwe. Umusore wacu ari hasi, bagiye kuzana uruza bamurangirize rumwe rwa rurimo ferabeto, ni inkingi y'urukuta, urugabo ni urusore ruramanura. Erega urugabo rurashaka kumwica, nta mpuhwe rumufite, ruramuhitana nta mpuhwe. Uyu nguyu mu kukireba cyatangiye gufunguka amaguru. Nkwibutse ko wa mugabo wacu ni robo yatangiye kurangara uruhande rumwe, arazamura agakubita, udasubizaho igipfunza. Yeah, ubwo atangiye gufunguka amaguru, buriya namushoboye. Hariya atangiye gupfuka amaguru, akeneye dotse visi zo kongera kumufunga. Hariya ufite tonovis wahita uhatwika nkanjye. Hariya n'uruhinja rwamwikubitira kabisa. Umugabo aba yabaye ubushwambagara, aba yatangiye kuba tanti cyangwa ugira reba we. Umugabo ari aho ngaho kabisa, hari ibyo yatangiye kwibuka, hari ibyo yatangiye kwibuka kiri kumuniga, kikamwicira umugore bakundanaga, cyamwiciye umugore n'akana. Umugabo byaramubabaje, ararureba avuga ati: "Sinagusiga nakubabye we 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 we." Aza kururangiriza rimwe gutyo, aza kukwica rwose, yaramedize, aravuga ati: "Rwose ndakwishyingurira."